Simbiguyeho. Sha, nganze noneho gifite umushiha. Ukuntu nari nanashonje. Ariko ntabwo noneho aranyica. Ibiryo by'abakire biryoha kubi. Ibiryo by'abakire biryoha kubi pe. Ariko noneho nafata ndabona afite umushiha. Nyagasani, ngamirye vuba ndebe yuko wenda nananafata asange mbigereye. Byakura bivu, birashyushye, birashyushye pe. Reka ndebe ahantu ari. Aha ko ntacyo mbona mu gikoni. Ariko wibonyemo iki hano? Ni wowe mbaza. Mabuja. Wibonyemo iki? Zana hano. Ndakuniga. Noneho arasanga umwuka nawuhejeje. Nyabuna, nyabuna, mabuja, nyabuna, dore aranyishe. Nyabuna ndabana, dore, dore, dore. Kwiyizuru yanyu. Mabuja rwose, mabuja rwose, nabara, nabara, nabara. Nabara rwose. Nzakica. Mabuja. Simbona ari kurya. Ariko ararya ryiki? Wararya yahinze. Wamuretse. Mabuja, ko nari nshonje. Aka ntabyo Ngaho bimpe. Sisi ibiryo nibyo nari nakubikiye. Ntacyo, zana mbirye. Ntabwo nari muhakanenga njye guteka. Zana mbirye nyine. Ngiye kureba mu gikoni ko ariho agiye, nsanga ahubwo yatatse ibiryo. None uragira ngo bigende? Ntabyo arya ahubwo. Mabuja. Keretse muhumeka. Zana nkwereke. Muto, reka nkubwire nawe rero. Ntabyo muha. Umaze kundambira. Reba ka gatebe katumbwe ngajye kubika. Nzagitsinda muri runo rugo. Reka nkubwire muto. Sibyo ibi bintu rwose. Ararya. Zana hano nkwereke n'ubundi si nkibiri. Yabije abase, sibyo? Yabikozemo. Ndabimena. Yawibimena. Ndabimena n'igihe wabitetse. Zana hano nkwereke. Bimbe hano. Dore uko kireba. Nyubaha, jya nyubaha. Bereza. Simbikoreye wowe ariko. None se n'ubundi ko ntakibiriye uragira ngo bigende gute? Kandi yakubwiye ko ashonje pe, yatangiye. Zana niyo rateye. Umva rero nkubwire nawe, ntuzajya ukenera kurya, ujye urya neza nyine. Sinari maze kumwiyama. None se ubundi barishe Hararisha Igitiyo. Inda zanye n'inda ze. None se iki ko ari ni igitiyo, uri kumva aricyo cyakumara inzara? Ari cyo nyine nari mbonye. Urumva ushonje cyane? Nari ngiye mu Ngaho rya ndebe. Ese Ureke- ko ariko mushaka- uretse turebe. Siko umuntu ushaka kumufata nka Se mucura waretse bwa hano. tukareba ko ashonje koko. Nari nshonje. Mureke sha, mureke. Leta guha. Ngaho mureke ariko yirire ho. Ariko muto, wagiye ureka undi mwana. None se uzatunga umuntu utarya koko? Ngaho ngwino. Gusa ni ukurya, none se urarya iki wowe? Vayo tugende. Ikibazo wowe urarya iki? Nje ndeka, ngwino tugende njya kurya. Ngwino mwodaringe. Ngwino twodaringe, urashaka kurya iki ahubwo? Mbwira. Mbwira icyo ushaka. Ubundi urabona uzayihahira ukayishobora. Yihorere, inzara nimara gushira bizashira. Ufite inzara. Ngwino ngutumirize. Ngwino ngutumirize ibyo ushaka kurya, turodaringa nta kibazo. Ese njye nari nariye, ikibazo ni wowe. Oya reka byihorere nta kibazo. Reka na n'ibyo. Ngwino ubike iyo raclette hariya. Reka. Nzagukuramo nyabasore. Ngwino twigendere. Urayigira. Ibibazo ngaho birya ubirye byose. Sibyo? Ugira nyabasore. Tugenda ariko gitaha vuba. Bwari. Zaki. Se wowe urabona bizavamo namutonera? Abura ni iki? Utavuga se ahubwo ko ntanakumva. Mbona murumuna wawe se enda kunkuramo iyo nyabasore, enda nayegira nyabasore. Nyabasore noneho ni ibiki? Nyabasore ni igiki se ari nyina ahubwo? Nanjye biba byancanze. Ariko nyine agira amahane cyane. Niko mboso, ni ukuri wari unashonje. Ngaho rya ibyo biryo rero, sibyo? Ntabwo yongera kugutesha umutwe. Ubirye ntugire ikibazo. Mabuja, umundinde. Nta kibazo, ngewe ibyo ndi burye ndiyaranja nta kibazo, reka murebe. Sibyo? Sawa. Uriya wiwe ubumbuza kwirira, aba yarazi ukuntu iwacu mu cyaro ibiryo byabuze. Ariko bazanyica, uriya bazanyica pe. Ubona ariko amumabuja wundi ni n'umwana mwiza uko biri kose. Ariko uru rugo nzarubamo nuko byagenda gute, hari n'ibiryo maze. Bofe, wiriwe neza? Twe tumeze neza, turashima Imana. Sorry, Betty ngo wamubuze. Ashobora kuba yari ari muri dushe, ariko navamo ndamubwira ahita aguhamagara. Kandi turagukumbuye, ugire uze. Sawa sawa. Muto. Oui. Musoni. Karame. So uri mu biki wa mukobwa? Nabura se mba mu biki? Nabura mba mu biki? Umunaniro mwinshi. Amazi birashira. Umve. Ukamwifashiriza tereka hano. Njye nta mazi nshaka, ndashaka akacyayi. Cya kimboso cyawe kiri hano kintekera icyayi. Ese ubundi ari mu biki? Ntabyo nzi, ntabyo nshaka kumenya. Umusatsi wawe none wakubanye ishyamba. Ryanyongwe. Ariko sisi. Nanone wazawogoshe ko wigize ngo ntusuka ntugerutse. Sinsuka, sinogosha, ahubwo ngiye kuzajya mu idini ry'abatogosha. Ibyawe nawe bikomeje kuncana. Ariko Dore ibiki? ndabona muramu wawe yambuze. Yego, tumaze kuvugana. Ndetse Yaguhamagara, yarakubura nyine ahita ampamagara. Reka yanyica. Oya, namubwiye ko wari uri muri dushe. Ntabwo Kandi bofure nta mahane ajyana, ntukajya umuteza urubwa. Nakwica se. Ese Yishe ese bangahe? Nari kugira bofure umugani wawe ngo bofure akagira amahane nawe ukagira andi, hanyuma nkazabakira. Imana yaranyorohereje. Ariko zizi ubundi ubona ngira amahane? We ntabyo uzi se? Ni ukuri ntayo ngira. Ntabwo ari menshi. Ntabwo ari Ariko nyine menshi. utwo kwidefanda uradufite. Ego se, ubundi babona nakurikije nde? Hmm? Nyakuri iwabo wa Si mama ubwo cyangwa wa papa cyangwa umwana arivukira? Warivukiye. Aho ikibazo wowe unshinja amahane kandi nta nayo wowe nkugiraho. None se ubwo ubumva wayageraho ngo bigende? Wowe ntabwo nayakugira, ariko uzana ibintu by'ibikozi. None Nyirabuye kongera ukangurira ya mavuta. Ni ukuri pe, ndabona wabaye igikare. Si ubu ubona ntari bize? Ese ubundi Kutambaza umuntu tuba turi Ese guca. ubundi uwagushaka yagusanga? Hari umuririmbyi waririmbye ako karirimba ngo uwagushaka yagusanga, ngo mbese ubu ubarizwa he? Mbarizwa muri diaspora. Bofe, dufitanye gahunda ko aza amapasi yo mu diaspora. Reka biriya byawe uba umbwira Mutoni, ubushize bw'isoni bwawe urabenga ataraboneka simba. Ariko noneho nagenze ndabona. Ikisi? Ngo iki? Ikigo bofure ari mu kazi kose. Wowe na bofure wawe yanyu ni birebire, sinabyivanga. Azanshingira. Agomba kugukingira nicyo, ariko se Akambonera n'umugabo ufite gahunda. Reka rero ngere nkubwire. Ntacyo mvuze, ariko buriya abasore rega ntabwo baba kure, ntabwo banabuze. Ntabwo baba kure, njyewe uwanjye ari kure. Uzi ko uzengurutse n'iki gipangu wahabona umusore? Muri iki gipangu? Simvuze muri iki wenda, ariko naho byanashoboka. No mu gutya hafi. Aux alentours. Utambutse umupaka ntawe uhari. Utambutse umupaka we? Kurira indege. Utari gukura mwana wa Ese gukura ni iki? Ibyo byo gukura umbwira ni ibiki? Njye mwihorera mwana wa mama. Kandi iyo mbivuze urarakara. Ntabwo ndakura, hakura Ntabwo amavuta. urakura. Hakura amavuta, nda amavuta. Ibyo nibyo usigaranye. Nsigaje kuba amavuta. Oya. Ubushize bw'isoni. Aha mama we. Ntabyo uvuze. Ntabyo mvuze, ariko nyamara abagabo ntibaba kure. Ngo uzengurutse ngo hano Ntabwo baba kure, ni ukuri. Kandi buriya reka nkubwire, nta musore utabona umugabo. Ariko Nibyo. ubwo wibuka, ujya wibuka abasore bose babenze twibukiranye, ba James, bakaki bakaki, ariko urarindira nanjye rero ndeka. Ati ba James. Si wagiye ubaga se barya, ndabazi bazaga baza numva. Ndabizi. Ese ubundi ubona ameze cyane? Oya, ntabwo mvuze ngo urakuze cyane, ariko ugeze igihe. Izi gihe nyine n'uwanjye ariho aritegura, inywera amazi mwana wa mama, birashira. Ibiki se bishira? Ahubwo reka nkubwire. Uyu munsi ndi kumva ntameze neza pe, sinzi impamvu. Ndashaka kurya kare nkaryama. Kandi Yongeye kandi Mboso yaramenyereye si guteka. Abonye asigaye azi guteka. Kigira umwanda ariko. Oya, ariko nawe ntugakabye reka. Reka nkubwire, uriya mwana yavuye mu cyaro kandi bizashira, ntabwo ariko bizahora. Kigenda Ahubwo nyine. Uzandebere, uze kundebera, ariko ndaza kubyikorera. Ndaza kureba ko mbona ipantaro nziza hariya ya murama wawe, tuyimuhereze sha, basi azajya ahiga. Ibi ni ibyo burimo, kiriya kintu uri mu ipantaro ya beau-frère, kuki ureka gusuzuguza umugabo? Uzi yuko- Aho uzagenda umuguririye umunsi ntituzamuhemba biriya 200,000. Bazajya guheka hariya. Azajya aheka, ashaka ko ntaratangira kumeka iminsi, reba aho iminsi Umva igeze. nkubwire, sibyo? Uriya mwana w'umuhungu nawe akeneye ubuzima, kandi ni ukuri ntacyo abaye, n'umwana mwiza, usibye ko ari wowe umutesha umutwe. Ara warawuntesha. Nyine. Nawe warawuntesha we. Ntabwo aramenya. Buriya hari ibyo utamenya we Ariko bimera mu gikari. Amaze no kumenyera pe. Kumenya ko agenda amenya, ariko afite ikibazo Nuko nyine cy'umwanda, umutesha umutwe. Igikabutura cye n'igipira cye bidahinduka. None se nyine nimba ari wo Muhembe, muha avance sur salaire, ajye kugura imyenda. Hajya ngo ashaka kuryama kare. Yego. Umubwire agire ategure hakiri kare, ateke. Uyu munsi turarya. Ndaje. Yewe, icyo ushaka ari rwose, nta kibazo ngewe, sibyo? Wowe ndi kumbwira gushaka ngo nzabona umugabo makeya nk'uko kwawe, mwana wa mama, icyo ushaka. None se ungereranya n'umugabo, ariko uranyura n'umukobwa wawe. Ntabona ufite imico nk'iyawe. Uzaguma hano ni iwanjye, ndakwiyamye, ariko uzi ko warwanye umutwe neza neza. Reka mubwire ateke. Ariko Mana yanjye! Aha. Ibyawe nzaba mbimenye, kandi nyamara uwo mwana w'umukobwa zamugire. Ubu koko. None iyo aha ngaha none irangiye tugapfusha reka. Mana nyagasani! Ego ko noneho izi ngizi zo noneho zaragiye ziratunda ku rudodo. Mana nyagasani! Ego ko, ego ko, ego ko! Nizo zari zanzigirije na nijoro, ntabwo nasinziriye rwose. Iki ngiki cyo noneho cyo ni iki ngiki cyo noneho ni cya rutura pe pe. Komeza. Mana nyagasani! Siko burya mu cyaro biba ari hatari, kuko nabonye n'ahangaha mu mujyi wenda muri ino minsi wenda ho ntariwe. Iyi ngiyo noneho iri ku kibuno neza wakoze aha ngaha niho aho kujya. We none Have urariwe nturane, nakubwiye ngo uririwe nturane. Ibyo ni ibiki wari urimo? Mwese kandi. Ibyo ni ibiki? Aya mabuja. Yo kumbe dore kurwara rwawe, Yesu! Urwaye inda muri uru rugo? Ntabwo ndwaye inda. Ni se ahubwo ko ari ibinyamaswa? Nta mabuja, ngiye ntabwo ngiye ndwaye inda. Umva, naguhize mu gikoni, ndagushaka mu gikari, ahantu hose ndakubona, kumbe yo. Ndi gufata akayaga, mabuja. Ubwo izo nyamaswa ufite, igihugu kirabizi ko woroye inyamaswa. Beti! Ndi gufata akayaga. Beti, oya, wihanagura. Beti, ngwino ndebere, narabikubwiye. Afite abapangayi, afite abapangayi. Bapangayi? Ninde arwaye iki? Arwaye, ngwino bayo hano, dore nguyu. Ese umupira wuje ngo ese aya maraso nayo turashize. Narabikubwiye, namuhize mu gikari, ndamuhiga mu gikoni, sinzi ukuntu agatima kaje nza hano nsanga. Uri kwishima gusa. None se buretse nyereka hano kino gikumwe cyawe. Afite inyamaswa. Njyewe naragucumbikiye, nawe ucumbikiye abandi bantu. We ni inyamaswa none. Turashize. Ni ibirunga. Noneho yaje yigira amaha. Ubwo zirahari. Inyamaswa yazijyanye mu zindi. Ubwo se ntizibuze? Intotagira ndakica. None se Noneho iyi raclette nkagira ngo Ufite bayayicishirije. ikibazo? Ese ubundi kuva waza kuki uhora mu mwenda umwe? Iyindi yo yose ko yacitse. Indi yaracitse? Gushapingira Ni imwe umwana. yonyine ufite yacitse ryari, ko ntigeze mbona uyambara? Oya, kacitse ndi mu rugo. Nari Kaciwe nuriye n'iki? igiti, nari nuriye Ese igiti. Koramo gutyo, uyo ujya uyora ujugunye. None se buretse ariko, yaciwe n'iki? Kaciwe n'iki? Nari ndi mu giti. Dore uko yishimye. Ndahubuka nyine, ibiracitse. Babuze, reka mwiseke nawe. Ariko noneho nakoresheje Mama warigenje. None se Ngo byagenze gute? None se ngo yaracitse wuriye igiti? Gisirikare we, dore imvura n'ubundi igiye kugwa, tumwicaze ku mureko n'iyi myenda ye. Oya, baza kukurebera, sibyo? Ubona ipantaro mu nzu, sibyo? Umugabo n'uyu ni umusirikare. Nzahita amufotora ubwo nyine, niba ari we ugiye kuba nyir'urugo. Oya, nyir'urugo se gute? None arambara imyenda None gukomeza kugumana ihuzaho. Muhavanse siri salaire, muhavanse siri salaire, ajye ku shopping. Wowe Rata mabuja, wowe urabukoze rata. Uyu nguyu bagira n'umutima mubi. Uyu bagira n'umutima mubi. Nawe ukuremo muri Uyu bagira n'umutima. Uwanguha wawe ayiwa, ariko noneho turashize. Urayimana. Ibi ni ibiki? Urayimana. None se reka nkubwire rero, kugira ngo umwambike izo nda zawe zishire, sibyo? Nuko ukuramo iyo myenda yose, sibyo? Ukicara ku Ugakaraba, sibyo? Iyi myenda ukayifura n'amazi ashyushye, ndakugurira Akambara na iki? Omo. Simubwiye ko mushakira igipantaro? Ntaya Nushaka ibi cyawe. Ntayanyambarana. Nushaka ibi yawe. Muri ipantaro yanjye. Mabuja, wowe uri munini. Ariko noneho turashyize, ni ukuri kw'Imana. Muri ipantaro, ahubwo kugira ngo umuhe ya beau-frère, icyo cyo nicyo. Ah, ndamuha iyanjye. Aho iyawe ni nini. Yanjye uzajya uyizirika. Ariko noneho turashyize. Mabuja, wowe ufite Ahubwo nyashi. iki? Wowe ufite nyashi. Nyashi na bene wanyu. Mumbabarire ngewe, ahubwo naringize ngo umutume ku isoko. Oya, wari umbwiye ngo aze ngo mubwire ateke. Ateke. Oya, nabyihore. Yawe, reba aya maraso agiye akavanga n'ibyo kurya, nabyo ngiye kwitekera. Ngiye kugira gute? Nakubwiye ko akazi kandi ari we kareba. Sha, genda uteke. None ntangiye Genda kujya uteke, nteka. ngende umva Kubera iki? Kubera ibinyamaswa Ndamashonje, ni byawe. ukuri kw'Imana, mbabarira, afashe. Ahubwo abashinzwe pariki Oya, ugomba bakwigeho. gufura imyenda Oya. ukayikuramo. Izi nyamaswa zijyane mu zindi. Twaramucumbikiye. Nawe aracumbikiye. Nawe acumbikiye abandi bantu we. Ibinyamaswa. Aho nawe Aho mbwira. kuva nkugisha rata umuryo no kujya uvanga nkubwira nabi. Izi nyamaswa tereta beti uzororere hano, aho ujya uzana ba mukerarugendo basura inda zawe. Bene ngiye kwitekera. Ariko rero ibyo Mutoni avuga nibyo, sibyo? Ibyo Mutoni avuga nibyo, nawe urakabije. Ni umusore muri iki gihe ntabwo akwiye kugira iki ibisimba mu myenda. Gabanya, uwo ni umwanda. Nta kindi gitera inda usibye umwanda. N'ubu kandi ziracyakurya. Eh? Nonse ugira mu gikopi imwe yonyine? Gake. Boxer ugira imwe? Eh. N'agakabutura. Ntako, ubwo nako wambaye. Oya, reka nkubwire, ibintu bigomba guhinduka, sibyo? Ubu urabona uri uza Mabuja, ziranyishe. Reka wintere sesemi nawe wikata, kandi nzakwirukana. Eh? Mbabarire. Gira isuku rero, karabe, use neza. Iyo myenda rwose ugomba kuyihindura. Ntabwo Ngiye nongera kuguha kwishyura. amafaranga ujye ku isoko, nurangiza, sibyo, uhite ugurayo n'imyenda. Turi kumvikana? Yego. Mu kanya rwose ngiye kuguha amafaranga ujye mu isoko, uhite ugurayo n'imyenda, sibyo? Ndebera, dore ngizi zirimo ziratojojoba. Ngaho ndebera, ntuzindeho. Sisi. Reka nigendere ngewe. Oya sisi, wowe uyu muhungu wawe. Reka nawe ibyo bintu. None se uko atageze avuga ko ibyo imboga zashize, singiye ngiye guteka nta nyanya, nta bitunguru. Muha amafaranga ajye guhaha. Biki? Ariko musore we, wagiye ureka. Reka rero nkubwize ukuri. Ariko uyu mupira noneho wagira ngo ari uwa Nsaga. Najya guhaha, najya Ibibazo guhaha. ntamushihangira, ariko ikibazo, dore ikibazo Ndishyura kuri gihari. telefone. Ikibazo gihari, amaraso yacyo arazamuka, ayanjye akamanuka. Bihura muri icyo kimwe kigenda ikindi Jya kimwe. mureka mwihorere. Wahuye burya kujya gute? Ndishyura kuri telefone, turi kumvikana. Yagera hamwe nawe nayafashe Niba cyagiye. ni kuri ba bantu banjye hahandi Hamwe nayo njya nafashe gutuma. cyagiye. Yego. Iwa ahita Ndahita ambipa, mubwira. njyewe ndahita mwishyura kuri telefone, nta muntu ukigera. Ugiye guhaha iki? Ugiye guhaha iki? Ibitunguru. Agura n'ibirayi. Ngo ibitunguru we? Nese ndateka ibitunguru byonyine? Mubwire nyine, none se si wowe uzi ibyo ukeneye? Arabizi ibyo yamaze mu kabati nawe byo guteka, nta mboga zihari. Ugenda ubwira uriya mudamu ngo Beti antumye imboga, warabizi nyine uko abidukorera akabiduha. Nashaka mpamagare kuri telefone, sibyo? Yego. Ntacyo bitwaye. Sawa. Ugiye he? Ujya kugira ute? Shawu, Kugira ute? Reka nkuve iruhande. Ngaho tujye guhaha. Ntawe urakasa. Nzakica. Yashyiramo.